Yaratabaje. Abantu bumva iki kuri Vestine? Icyo bakwiye kumva rero, ni umuhanzi ariko afite n'ubuzima bwe. Irene yubaha. Nubaha na team yanjye yose twubaha. Hari ibyo uri buvuge kuri mugenzi we, hari ibyo ugomba kuvuga. Igihari, twakoze ibitaramo, byararangiye. Abantu baravuga ko ariko mugenzi we ngo uri kumurambagiza. Ibya Vestine bikomeje gukara cyane. Iki ni ikiganiro uwo bita Chita yagiranye na Irene, aho yamubazaga ati: "Ubundi Vestine bimeze bite?" Irene akaba yaje kumubwira ati: "Vestine gusigara hariya muri Canada," ati, "ni ubushake bwe, amaze gukura, agomba kwiyobora." Naho iby'uko Irene yaba ari kurambagiza uwo bita ngo Dorcas, Irene yabihakanye yivuye inyuma, aravuga ati: "Atoya, ntawe undi kurambagiza uriya mwana," ati: "Ibyo ngibyo ni amaprank abantu bagenda bashyiraho, bakora inkuru, batwandikaho ibintu by'ibinyoma," ati: "Ibyo ngibyo ntabwo ari byo rwose."